Ni ibintu bimenyerewe ko umuntu ashobora kugarizwa n'ibibazo, ubukene ndetse n'andi majya atandukanye, akabura epfo na ruguru. Iyo abonye umukura aho umwami yakuye busyeta kwiruhutsa, nibyo twita ko bamushyize igorora. Ikaze nanone kuri uyu muyoboro, bamushyize igorora. Uyu mugani uvugwa kenshi mu Rwanda bawerekeje ku muntu bakuye mu majye bakamudabagiza, niho bavuga ngo bamushyize igorora. Wakomotse ku Munyagisaka witwaga Rumanzi ahagana mu mwaka w'1700, uwusirwa n'Umunyanduga witwaga Shabwega bwa Rubunge w'umwene Gitore ahagana mu mwaka w'1808. Abo bombi bashyizwe igorora. Rumanzi yashyizwe igorora rya Bishenyi mu Buganza, Shabwega ashyirwa igorora rya Buhoro bwa Reramacumu mu Nguga. Bamushyize igorora rero birukubiri. Bwa mbere Cyilima Rujugira yarongoye umukobwa w'Umunyagisaka witwaga Rwesero rwa Muhoza, se wabo wa Kimenyi, babyarana Ndabarasa, wabaye umwami w'u Rwanda yitwa Kigeli Ndabarasa. Bukeye Ndabarasa amaze guca akenge, bamwohereza i Gisaka kwa Nyirarume Kimenyi ku buryo bw'imitsindo. Ngo Kimenyi yari afite umunyanzoga we akitwa Rumanzi. Uwo Rumanzi agakunda Ndabarasa cyane, akamumenyera inzoga agasusuruko n'iya nimugoroba, bituma na Ndabarasa amukunda. Ndabarasa amaze kuba umusore abwira Kimenyi ko ashaka aho azubaka. Bukeye Kimenyi ajya kumuha imisozi yo kubakaho, amuharundu na Gasetsa. Ndabarasa abwira Nyirarume ati wampaye na hariya haruguru ya Gasetsa. Abivuga atunga y'umuheto. Kimenyi abibonye abona ko ari imitsindo, abwira Ndabarasa ati Abanyarwanda mugira ubwira, urangaruriza igihugu uruhembe rw'umuheto. Kuva ubwo Kimenyi yanga mwishywa we Ndabarasa, aramusezerera agaruka mu Rwanda. Haciyeho iminsi Ndabarasa yima ingoma y'u Rwanda. Amaze kwima, Kimenyi yanga na wa munyanzoga we Rumanzi aramunyaga. Rumanzi amaze kuba umukene bikabije cyane, yigira inama yo gucika ngo aze mu Rwanda. Ati uwasanga Ndabarasa wenda ubwo twabanye yazankiza. Inama amaze kuyinoza aracika asanga Ndabarasa imwurire. Ndabarasa amubonye aramuyoberwa, Rumanzi aramwibwira, mubwira n'uko ibye byagenze. Ndabarasa amushyira mu banyanzoga n'abozi ngo bamumenye. Ubwo Rumanzi yakirwa atyo. Bukeye Ndabarasa amugabira umusozi witwa Gorora rya Bishenyi, amuha inka nyinshi. Ageze igorora arakira, aratunganirwa. Ubwo Ndabarasa abamushyize igorora. Naho umukomero wundi wo gushyirwa igorora wabaye ku ngoma ya Gahindiro atuye i Buhoro bwa Reramacumu. Yari afite inzu araramo ikitwa igorora. Rimwe umugabo witwa Shabwega bwa Rubunge w'umwene Gitore bene wabo baramunyaga, aza kubaregera Agahindiro arabatumira. Bageze baraburana, Shabwega aratsindwa. Amaze gutsindwa baramucukura bamuhindura umukene utakirebeka. Bukeye Shabwega yibuka kujya kuganyira Agahindiro ubukene bwe, yatunguka abanyagihe bakamuheza ku
ku kagambane ka bene wabo bamukomanyirije. Umunsi umwe Gahindiro aza ku karubanda, ariko Shamwega ajya kumwegera bakamusunika. Gahindiro ngo abirabukwe aramuhamagaza amubaza icyo ashaka. Shabwega niko kumutekereza ubukene bwe. Gahindiro nawe agira impuhwe amushyira mu banyagikari aramubashinga. Haciyeho iminsi amushyira mu nzu ye yitwa Igorora akajya amusasira. Shabwega akora hasi yongera kuba Shabwega bwa mbere, ava mu kajamajama arakira, aradendeza, aradabagira. Ubwo byari bitewe n'uko Gahindiro amushyize Igorora. Kuva ubwo ushatse kujya kubonana na Gahindiro agahongera Shabwega ngo amusohoze amuhakirwe. Nuko umugani wo gushyirwa Igorora baturutse kuri Rumanzi umunyagisaka Ndabarasa yamugabiye Igorora. Yari umukene ariko biramukiza. Unaturutse kandi kuri Shabwega Gahindiro yashyize mu nzu ye yitwaga Igorora. Umugani waje kwamara utyo mu Rwanda hose, maze uwo babonye wese avuye mu majyi ahembutse kimwe n'uwo berekeje aho yishyikira bakagira bati bamushyize Igorora. Gushyira umuntu Igorora rero bishatse kuvuga kumumara agahinda akagira umudendezo. Ngayo rero nguko, ngibi birari by'insigamugani bamushyize Igorora. Nkwibutsa ko kandi n'ibindi birari byinshi bigiye bitandukanye, amateka n'ibindi bihangano bitandukanye ushobora kubisanga kuri umuyoboro wacu wa YouTube channel yitwa Bimenyere Hano. Byandike wowe ubishake, ukore subscribe, like na share kugira ngo n'abandi babashe kubibona. Ndagushimiye nanone.